Sha ndumva amazi ariko. Wahora n'iki? Ariko nubwo maze rero naryaga hari ikibazo nibaza. Hari ikibazo nibazaga kera mu bwana bwanjye. Kiragira nibaza. Gutese. Ikibazo cyawe. Ni ikibazo nibaza cyane kabisa. Ariko nakeka ariko n'abantu benshi bibaza. Ubu ngubu njya nibaza ngo inka yo mu Burundi ivuga uruhe rurimi? Mfasha. Ese niho byibwira. Ubwo naye vuga ikirundi. Kuko none se urabona wenda nk'iyo mu Rwanda yabera mu Kinyarwanda. Gute se? Kubera ko yari iyo mu Rwanda nyine. Ubwo iyo mu Burundi yabera mu Kirundi. Iyo muri Tanzania ubwo urumva nayo nyine yabera mu Giswahili. Ubwo rero ni ukuvuga ngo nimba ari hano muri Afurika, sibyo? Urana amatungo yaho. Ubwo reka dufate ibihugu bikoresha ururimi rw'Igiswahili. Sibyo? Ubwo ni ukuvuga amatungo yaho yose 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 akoresha ururimi rw'Igiswahili. Ubwo ni ukuvuga ati wenda n'inka nazo zikoresha n'ururimi rw'Icyongereza. Ubwo mbese urebye ziba zivuka nyine n'ubundi mu bihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza. Nka hariya wenda. Ubu se ariko kamara mubaze ikibazo. Ubu se nk'urugero nka hano mu Burundi n'inka yaho. Ubu se yazajya ivuga gute ishaka kuvuga mu rurimi rw'Ikirundi nyine? Yazajya ivuga gute? Inka yazajya ivuga ngo mu Kirundi yazajya ivuga ngo Tufata nk'urugero sibyo? N'inka yanga hano mu Burundi cyangwa se hano mu Rwanda, hano mu Rwanda cyangwa mu Burundi, iramutse ivuze ngo ihuye nk'iyo mu Bufaransa, urumva? Ubu noneho ni ukuvuga ngo ibaza noneho ururimi inka yo mu Bufaransa yazajya ivuga. Ubu se twarufata nk'uruhe? Ubwo ni ukuvuga ngo inka yaho si twavuga ngo gutera ubundi ziba zinabira bitandukanye, sibyo? Ubu nk'ururimi rwo mu Bufaransa inka yazajya ivugamo igomaye nibyo. Ubwo ni ukuza nji azi ko ari byo nji ni Igifaransa icyo ngicyo, kuko nji Igifaransa narakize bikomeye Igifaransa. Ngaho noneho ukareba uzi ko byaba ari byo yazavuga ngo nji kuko ni Igifaransa cyiza cyane rwose, cyiza cyane, cyiza kabisa. Uracyumva? Reka tugere ku izina. Ubwo ni ukuvuga ngo inka, ihene, inkoko, za ingurube, urumva? Zabivuga ururimi rumwe. Ni nji, nja, urumva? Zazo zo muri Afurika. Zo muri Afurika ngo nja, zo mu Bufaransa hirya no bakavuga ngo nji. Urabyumva? Uzi noneho nk'ingurube buriya yo mu Bufaransa yazajya ivuga nibyo kabisa, bashaka kabisa musaza kuko hariya ni ururimi rwawe rwose ko ari byo. Kuko hari ingurube mperuka hariya ndi mu Bufaransa, hari ingurube nigeze kumva ivuga ngo nefu nefu, kwa kundi bivuga nefu nefu kandi bizayiwana. Ahubwo buriya amatungo y'iki gihe kabisa ndabimenye none ntaho niyo kibaza gusa amatungo hariya. Ariko nanone ikindi kintu, nubwo tuvuga hano mu Bufaransa, hano muri Afurika, urumva? Nk'ubu ngubu nka biriya bihugu bya Amerika, za Brazil, za Brazil bakoresha iby'Espanyol, urumva? Muri Espagne naho bakoresha icy'Espanyol, urumva? Noneho muri Amerika Icyongereza, urumva? Noneho amatungo yaho yoyo no mu Bushinwa hariya ubu ari urundi rwego rukomeye cyane. Igitekerezo inka zo wavuze ko zinagwana se ahubwo. Ariko ariko urugero dufate n'inka yo mu Bushinwa hariya ni za kungu yo ni urundi rwego, urumva? Ibi z'amataichi yose, urumva? Za shotokani baba barazitoje. Ziriya nkuru azizi. Noneho tukaba muzo mu Buyapani, urumva muri za Korea, ko mu Buyapani buriya n'inka yaho ni karate. Uzi noneho ziriya zo muri za Korea zo ziba zanatojwe n'utegura ibisasu ari inka. Ari inka. Ziba zatojwe n'utegura ibisasu ari inka. Urumva? Ha. Biriya bihugu. Ariko biriya bihugu kabisa hari icyo biturusha. Kuko nkazira amatungo yaho. Icyo nicyo cya mbere. Urumva amatungo njye nigeze kubona ingurube, imbwa zara muri biriya bihugu byo hanze. Ziba ari imbwa zikomeye. Zinambutse abantu mu mihanda di. Rero abandi ziri kwambutsa umuntu gutya neza nuko atese. Naratunguwe cyane. Ariko ya. Uzi ubwomerutse muri Espagne. Uzi imbwa ibintu yakoze. Hani wanagenda nitarasiza nyine mu mihanda tu nirebera. Utambwira ko ari wayobye. Oya nye nanjye aho naye ndagenda ntago nari imana tu. Ubwo ni nkaho naye nayobye. Ubwo umuntu nyine arasohoka asibwa imbwa mu modoka. Uzi ibintu imbwa yakoze? Yabonye shobuja atinde. Imbwa iragenda kwihone. Di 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 irakubita. Noneho shobuja aje kureba umuntu wari umutwariye imodoka. Asa niyambivugije ihone. Ati banguka banguka banguka. Ariko ura aba ari ikimenyetso itanze gikomeye cyane. Ariko imbwa zara ziranavuga da. Ziranavuga bikomeye cyane. Ziranavuga. Usanga ziga indimi mu mahanga. Mu bihugu byose byaragiye zigiyemo ziga indimi. Ahubwo ari akantu aho nk'inka no mu Rwanda igiye nkariya za New York igahura wenda n'izindi nka za New York. Ubwo urumva byahura. Hapi ntago byahura. None se byavuga niki? Ahubwo za New York urumva zajya zireba. Yewe dore inka y'intura iragenda n'ibisogororo. Zigiye kumera noneho. Hello. Inka zanga ina zitazi no gufata icyuma none ziri ku meza. Urumva? Ukayibona intura yose ubundi zajya zivugana gute? Ntago za urumva gusa ushatse nko kuyitereta. Ni ibintu bitahura. Urumva inka nkuba inka yanga mu Rwanda iramutse inka za New York ariya zikabona ni inka w'umuntu uragiye inka y'ibisogororo. Urumva izindi zo ziba ziri no ku cyangwa. Ese inka ijya kuryama bakaba bayikubise wenda se n'amamatora yabo n'amakuvurori ikajya kwita umugabo. Ariko jewe ndayiwe nibaza. Urumva oya nje ndibaza sibyo? Biramutse bigize nka gutya bikavuga ngo inka yahariya wenda ikavuga ati ngiye gutereta iyo muri Afrika. Ase byatereta na gute bidahuje ururimi. Ni ikibazo gikomeye cyane gikomeye. Byahuza gute ururimi? Ni ikibazo gikomeye rwose. Urumva nyine ko bitahuza. Ubwo se byagenda gute? Ubwo ariko iki kibazo reka nkwereke. Za tamarenga. Za tamarenga ko ntabwo zaba zihuje ururimi. Zayaca rwose ariko bigahura. Za tamarenga. Nk'inka mu Rwanda yajya ivuga ngo ba. Iyo muri muza muri Amerika ariya. Nikatangira kavuga ati bro urumva? No ziko barago zihuje ururimi. Ntago barago bihuje rwose. No ndasobanukiwe rwose. Ziko barago urumva icyaba gisigaye yaba ari amarenga. Nta marenga rwose cyangwa se zikishaka umusemuzi. Kuko muri bihugu abari amarenga abariyo n'inka zavuye inaha muri Afrika zize indimi. Zize kabisa zaminura. Urumva ziriga. Ariko bikose zaba zaraminuje zize indimi kuko zaba zaragezeyo kera. Za hariya za Amerika zose ziriga. Ubwo rero urumva zishatsemo umusemuzi. Urumva ubwo nyine inka y'insemuzi yaza urumva yabona ari Inyarwanda igahita ivuga ati mba urumva kandi urumva ko ije ikavuga gutya. Urumva ko nanone byabivuze iki? Ubwo byabivuze ko mba ivuze ari iki? Ari nkaho ya indi yo muri Amerika yibwira. Urumva byabivuze ariko ya indi Nyarwanda itamenye icyo bari bashatse kuyibwira. Urumva? Noneho ubwo ni ukuvuga ngo izo mu Bufaransa bazigwa. Fra ariko uraza kantu wumva kuko urakumva neza niko fresh do ni fra ni Bufaransa rwose. None mwaraza mu Burusiya tukaza si unasikia jamaa nako rwose urumva kwaza noneho za zindi zahara zimwe ziba ari n'indwanyi rwose zo mu Bushinwa. Kuko iba ari igishinwa gusa ari urumva zabira mu ndimi zitandukanye urabyumva wowe. Wenda ni hariya za Tanzania ngo Swahili ni rwose zino zo hano muri Afurika tugiye duhuje indimi urumva tugiye duhuje indimi urumva nubwo ni ukuvuga ngo biriya bihugu bya hariya inka zaho noneho zazigwa ururimi rumwe. Swahili unasikia jamaa Yes. Swahili urumva noneho ako kantu tukumva kubera iki bidahuje indimi nyine nibyo ibyo bintu nibyo urabyumva. Icyo kibazo nawe kuva kera nkibaza rwose ariko uyu munsi niwo nsobanukiwe cyane ndi ku meza ntakibazaga cyane ntakibaza bituma narya n'umutekano. Noneho kwibaza rero nk'ihene yo muri Tanzania iramutse igigaho ihene yo muri Tanzania cyangwa muri Congo abe hano muri bino bihugu byacu hano byo muri Afurika Tanzania na Congo ni ahantu bakunda umuziki cyane bakunda umuziki bikaze bikabije ariko nko muri Congo ihene yo muri Congo ikagenda igahura n'iyo mu Bushinwa turumva babizi ko ni umuziki bakunda n'iyo mu Bushinwa byo ni wa muco wa Congo urumva noneho bikagenda imwe ikahaguruka yo muri Afurika no muri Congo urumva yo mu Bushinwa yo mu Bushinwa iri muri iki muri kungufu urumva noneho yo muri Congo igahita itangira ikamansuye urumva ikawumansuye ariko noneho bikaza kwanga guhuza neza bikanga guhuza urumva yo mu Bushinwa yatiraka urumva ugahita wibaza rero ukuntu inka yo mu Bushinwa ihene yo mu Bushinwa ibyo yakoreye muri Afurika ikibuno amaguru ndagasa nyine ubwo urumva ihene yo muri Congo tekinike ya nyuma yabishigaje ni ukwiruka ni ukwiruka ariko ihene zo mu Bushinwa ariko reka nkwereke reka dukore liste y'ibihugu bya hano n'ibyo hanze urumva y'ukuntu amatungo yaho agenda agira kuko uko ibihugu bigira inuza zitangira uvuga ibihugu inyuguti gusa inyugutira itangira uvuga ibihugu urumva ntabwo ntabwo ugeze wiga urumva ubwo ni ukuvuga ngo nimba ari Zambia ariko nubwo ari Zambia ntazi inyuguti nubwo ari ubwo nimba ari Zambia ubwo hita wibaza ni inka yahara muri Zambia ubwo izahita ivuga ngo za noneho iyo muri Congo leta ifata ayo muri Tanzania urumva ubwo si ibyo noneho iyo mu Burusiya zo ziba ziba ari zirenze noneho bagafata hehe zo muri Bufaransa nyine uzi ukuntu zo ziba zivuga fra ubundi ziba zivuga nkaho zihamagara iki ibihugu byabo urumva rero izo muri Amerika zo ziba ari urundi rwego ubyumva se ubwo rero urumva iyo muri Amerika yo zo ziriya zo ziba zaranatojwe numva ziba zaranatojwe uzi noneho basket nko muri Amerika uko imeze ziba zirakubita ziguruka abari ku miguru ariko nawe si igikabyo igakina basket se inka zo muri Amerika zo ziba ari urundi rwego urumva uzi none yo mu Bushinwa yamaye inka yo mu Bushinwa noneho zikubita ku ngufu zo zigurukira zishwanyaguza zihura nazo zishwanyaguza gusa nibyo ziriya ziriya nka zo mu Bushinwa nazo ziba zaratojwe ku rundi rwego ziriya ziba zaratojwe niba wenda hari umuntu uje kuzigwanya ziba ziteguye guhita zikuraho umucanga zigahita zishwanyaguza mbese. Nka ziriya nka ngewe narazitinya. Ese nk'ubu ngubu Mperutse kujya gutembera mu Bushinwa. Ako se Ndagenda nsanga ahantu hari inka. Sinzi ibintu yambwiye mu Gishinwa. Ako se nawe rero utangiye kumbiriza story, kuko use uheruka kujya gutembera mu Bushinwa. Ahubwo uvuga ngo ibyo reka tubyihorere. Reka ubuse nka ziriya nka zo hanze ziramutse zihuye n'izo muri Afurika byagenda gute? Cyangwa iyo mu Bushinwa ihuye n'iyo mu Rwanda hano cyangwa mu Burundi byagenda gute? Urabyumva nyine, buriya inka yo muri Amerika wenda iramutse ihuye wenda nk'iyanga mu Rwanda, urumva, cyangwa inka mu Rwanda, izo muri Amerika zaziriya zigahita zivuga ati: "Ino nka ni inturage." Ubwo n'iz'i Burundi zabera zivuga ngo bu. Cyakoze kabisa, ako kantu ni uko nguko ari amatungo ya hano inaha rwose avugamo. Ni uko nguko aba ahurijeho ururimi. Indimi zabo zigiye zitandukanye, ni aho ngaho zitandukanira rwose. Ariko rero none se izo hano mu Rwanda ko zose numva zabira ngo mba? Iza mu Rwanda se zizi ubwenge, ariko hari akantu akomeje kwibaza. Ubwo inka yo mu Rwanda ko yaba ivuga ngo mba, kuki itavuga ngo rwa? Ariko nawe uraza cyane kabisa. Inka zinaga urumva zivuka, kuko urabona ko dufite ibihekane byinshi. Urumva, yatangiriye kuri nda, urumva, ijya kuri nga, ijya kuri nya, noneho ubu ngubu igeze kuri mba, urumva. Ubwo ni ukuvuga ngo izagenda paka igeze kuri rwa. Urumva? Ni uko nguko. Rwose.